Ndabasuhuje, nitwa Disboy w'Abanyarwanda, intumwa y'Abanyamusanze. Guys, reka turebere hamwe ubushakashatsi butandukanye nk'ubwasohotse mu kinyamakuru ca Science Direct, bwagaragaje ko inyamaswa zitandukanye nk'imbeba, ifarasi, imbwa n'inkende zishobora kurwara agahinda gakabije gashobora no kuzihitana. Imbwa zikaza imbere mu nyamaswa zibasirwa muri ubu bushakashatsi. Basanze imbwa ifite 75% by'imbwa zigaragaza ibimenyetso by'agahinda gakabije. Nitwa Disboy w'Abanyarwanda, intumwa y'Abanyamusanze. Guys, inkuru yose wayisoma ku kinyamakuru Igihe cyangwa se ikinyamakuru Urumuri TV 250. Nje nk'uko umwe nabibabwiye, nitwa Disboy w'Abanyarwanda, intumwa y'Abanyamusanze. Guys, ndakwibutsa gukanda subscribe, udukande like, share, comment. Ni ibintu byiza cyane bigiye bitandukanye. Ndabakunda cyane.